Umugabo yaguze imodoka nshyashya, barimo barekoraho amasashe. Umwana ajya ku rundi ruhande, arayishwaratura cyane. Ise ararakara cyane, afata isupani ajya ku ntoki z'umwana arazicocagura, biba bibi cyane. Biba ngombwa ko umwana amujyana mu bitaro. Byabaye ngombwa ko intoki bazica. Hanyuma umwana ari ku gatanda k'abarwayi, abona se arimo arinjira. Umwana arishima cyane, arangije abaza se ati: "Papa, izi ntoki zanjye zizongera zimere?" Ise agira ikimwara, buri icyo asubiza, arasohoka yicara hanze. Ayitegereje neza, abona neza icyo umwana ashwaraturaga kuri ya modoka yandikagaho: "Ndagukunda cyane, papa." Umugabo ikimwaro kiramwica. Iteka ryose ujye wibuka, uburakari n'urukundo ntabwo bigera aho bigarukira. Ujye wibuka ko kandi ibintu biberaho ko kugira ngo babikoreshe, naho abantu kandi bikababeraho kugira ngo bakundwe. Ikibazo cy'abantu b'iyi minsi, bakoresha abantu bagakunda ibintu. Kizakwereka kuzirikana ubwo ko mfite YouTube channel bitwa Savi Official 2, cisha ikiganiro menya umuntu abantu n'ibintu, izi nkuru ku buryo burambuye, wagahita ugenda ugakora subscribe. Ariko niba ibitekerezo kabiri cyangwa se ukaba wumva utabikora, harimo ikibazo.